Ndabasuhuje kandi mbahaye nanone ikaze ku Isaniro Empire. Nyuma y'uko umuhanzi akaba n'umwanditsi w'indirimbo Juno Kizigenza yatangaje benshi aho yasomanye na Ariel Wayz ku rubyiniro mu gitaramo Davido yamurikiyemo alubumu ye ya gatanu, ibintu byatunguye abantu benshi muri icyo gitaramo. Gusa Ariel Wayz mu kiganiro yakoreye kuri The Choice Live akaba yanemeje ko akunda Juno Kizigenza urutagira ingano. Nyakubahwa Madame Jeannette Kagame nawe ari mu bitabiriye iki gitaramo, ndetse akaba yanishimiwe bikomeye cyane na Davido kubera kwitabira kwe. Iki gitaramo cyari cyatewe inkunga na Skol binyuze mu kinyobwa cya Skol Malt, cyabereye muri BK Arena ku mugoroba wo kuwa gatanu tariki ya 5 Ukuboza 2025. Ni igitaramo cyabereyemo udushya twinshi, aho ku mbuga nkoranyambaga hacicikanye amashusho y'umukobwa wagaragaye akuramo isokoreki akayiterera mu kirere, mbega ni nko kugaragaza ko yiteguye kuba yabyarira uyu muhanzi Davido. Tugarutse ku bya Davido na First Lady w'u Rwanda Nyakubahwa Madame Jeannette Kagame, Davido yashimiye Madame Jeannette Kagame witabiriye igitaramo cyo kumenyekanisha alubumu ye ya gatanu yari yakoreye muri BK Arena mu ijoro ryo kuwa gatanu Ukuboza 2025. Ku rukuta rwa X rwa Madame Jeannette Kagame yashyizeho amashusho amugaragaza ari muri BK Arena yitabiriye iki gitaramo, ibintu byakoze ku mutima uyu muhanzi Davido. Nyuma yo kubona ayo mashusho, Davido yatanzeho igitekerezo agira ati: "Mwakoze cyane nyakubahwa, kwitabira kwanyu ni ikimenyetso cy'urukundo." Mu rugendo rwo kumenyekanisha alubumu ye yise 5, Davido ari gukorera ibitaramo bitandukanye bizenguruka isi. Kimwe muri ibyo nicyo yaraye akoreye i Kigali kuwa gatanu Ukuboza 2025. Iki gitaramo cyitabiriwe n'abatari bake bari bakubise buzura inyubako ya BK Arena, cyane ko amatike yo kucyitabira yashize mbere y'icyumweru. Ni igitaramo cyagaragayemo abandi bahanzi nka Kitoko Bibarwa, Riderman, Juno Kizigenza, Ariel Wayz, Kid from Kigali, Logan Joe n'itsinda ry'ababyinnyi rya Divine Uwa. Abandi basusurukije abantu harimo DJ Marno, DJ Toxic, DJ Alisha ndetse n'abandi batandukanye. Nyuma y'iki gitaramo, Davido ategerejwe mu cyo gusabana n'abakunzi be Meet and Greet Davido kiza kubera i Rebero, aho kukinjiramo ngo musuhuzanye byonyine ari amafaranga yatunga abo mu cyiciro cyo hasi amezi abiri. Nyuma y'ibi bitaramo afite mu Rwanda, Davido agomba guhita yerekeza muri Arabia Saudite aho afiteyo ibitaramo bibiri. Ngayo nguko rero, Nyakubahwa Madame Jeannette Kagame nawe ari mu bagiye kwirebera uburyohe bw'umuziki yifatanya n'Abanyarwanda bari bagiyeyo. Ibiganiro by'Isaniro nakagaruka, duhurire mu bindi biganiro.